n'urugomo rwatangiye ku munsi w'ejo ku cyumweru nibwo rwaje gukomeza kuri uyu wa mbere ahagana isaha z'amanywa mu karere ka Gasabo mu murenge wa Kinyinya mu kagari ka Kagugu. Umugore witwa Mutoni yaje gufata amazirano cy'imaza yavanga n'inkari ya nyaye biza kurangira abisutse ku muturage nk'uko bamwe mu babonyesha igikorwa uyu mubyeyi yakoze babidutangarije. Umuntu byagenze uriya mugore ejo yaje mu gitondo aranja ya kakayinaji bazi kwa kakayinaji ahita avuga ati ndaje nka kwishyura arangije aragaruka yishajije ati muri 140 ase ko niyo cyangwa utayishyuye 140 babikwibye gute ebana abaraje amenagura bino 140 byo yumuva byo mucuruzi uyu munsi cyangwa ejo izo ngwino hano muze amaze kubimenagura yanari majo biba mvana imwe ntakigiza mukora kuko ntigiza mutunga n'urutoki ubwo arabimenagura inzego z'ubuyobozi nyine zaraje ntizagira icyo bikoraho zimureka aravuga ngo ngo hina polisi ngo yaramunaniwe ura mugore ngo ntago muzi kuko akodesha muri iki gipangu arangije aragenda ubwo maze kugenda nimugoroba ngo polisi yahageze ariko ntiyamutwaye mu gitondo cy'uyu munsi kuwa mbere ntaje nza mu kazi sanga n'ubundi aracyarimo azengeza n'umuntu ngo dosiye ndayikomeje maze kuvuga ngo dosiye ndayikomeje hano hari huzuye abantu nyine bafashe inkari azimena ku bantu umuntu yazimenye n'inge nabashe kumuha amazi hariya n'isabuna roga arigendera maze kwigendera aragira aragaruka nibwo yagiye afata amabyi ayasiga ku nzugi z'uyu mucuruzi no kura muturanyi baturanye ari kubeshyira ngo bamwe 40,000 na petroli yari maratwika ahantu hose nuko nyine birangira uko ngo icyana ariko numvise bavuga ngo umugore amugore yasutseho ngo umugabo inkari eh ariko muturenganire rwose nk'abagabo rwose turimo turengana ejo rero twirirwanye ikibazo cy'umutekano muke watewe n'uyu mubyeyi bita ngo Mutoni twebwe ntabwo twari tumuzi twamubonaga gutyo gusa ariko mu buzima busanzwe ukabona ni umuntu uraho utuje umeze nk'utanduranye twahebeye ejo rero aho abyuka yizingiye kuri uyu musore ucururiza muri kano kabotike ati nimba yaravuze ngo amwibye 40,000 nimba aratakatora ntituzuko byagenze ibyo ari byose amugerekaho kese ngo agomba kumuha amafaranga 40,000 induru yiriwe hano hirwa abantu benshi none hababyeyi bakavuga bati nyamuneka ntihagire umuntu ukoraho dore ahetse akana bitaza kugira uwo bigiraho ingaruka umudugudu waraje abo gutekana umudugudu baraje bakajya banavuga ngo naribu yaje na polisi iraza ariko jye sinigeze mbibona kuko mba nibereye mu kazi hariya kuri ubu rero mu gitondo byaje kurangira abyutse sa nk'uwareba araza hano imbere y'umuryango w'uyu muhungu aramubwira ati ikibazo gihinduye isura ati ubu turaserera noneho birenze bimwe by'ejo ati nintabona amafaranga yanjye umusore rero nibwo yamubwiraga ati uyu munsi ndafungura ndakora kandi nureba nabi ndagukubita nibwo rero yajya mukorera biriya afata amabye asiga ahantu hose haragaragara harahari ajya mu nzu arifungirana nyuma yaho aza kugaruka ahagarara ku muhanda abaza abantu bari hano atese murashaka iki bati turi hano hafi y'umuvandimwe wacu tutaza gushiduka wanamwishe nibwo rero yagiye azana akadobo kuzuye inkari acurira ku bantu abamotari bigendera n'abandi bari hano abantu barirukanka birarangira ukuntu byagenze yaraje ari mu gitondo nka saa mbiri arazamuha inagi maze kumuha inagi asohoka mu gipangu agiwe agaruka avuga ko abuze 40,000 ko gutangira amenagura ibirahure ashwanyaguza n'ibintu byose uko byagenze gitondo yabyutse arazongera kubita amabuye ku rugi turamukumira ayiwe aragenda atubanga amabyi arazamena ku rugi nuko byagenze bakomeza banenga iki gikorwa cyakozwe n'uyu mubyeyi gusa bagaragaza yuko ikibitera ari ubusinzi bukabije bukomeje kugaragara muri aka gace ni uburyo bw'inzoga no kwigira umusazi kuko nyir'inzu ubwe yamuhaye priva aramubwira ati rero singa ukeneye igendere noneho kuko urumva nimba igihe priva yararangiye akaba yumva adafite amafaranga yo kwishyura yashatse kugira ute guhitana kuri uyu mucuruzi kuko ari we ubona ko ari we ufite ubushobozi bwabasha kumwishyura arangije ubwo nibwo yabasha kumwangiririza
ibintu byiwe kugira ngo babashe kwayama y'amafaranga ajye kwishyura inza handi kandi ntayo yabuze. Yega numva wenda ari imyumvire mike wenda nk'umubyeyi sinzi udafite karica umuco. Eh kuko yego niba uko byamera kose byatewe n'inzoga n'urugomo asanganywe kuko twahawe amakuru ko n'undi mudugudu yimutsemo hiryiriya ariko byagenze kandi diro nkizi ngizi akunda kuzikina kagerekaho abantu bene ayo mafaranga hari n'umugabo wana wari mubitubwira ngo nibatsinda arabikoze kabuhunda arabikora ubwo hana bikoze na ha gatatu oya ntago bikuye namba ntibinabaho n'ukuvuga ngo ibintu yakoze ntago bibaho. Hano rero nk'abantu bafite ubumuntu buri wese wabonaga nta na gahunda afite yo kuba yagerageza ngo avuge ngo ndagenda nshakire turwane mufate muhambire mwagahita akigendera n'agahita akigendera wari ufite ikibazo gikomeye n'uyu nguyu. Ni mu gihe kugeza ubwo twatunganyaga iyi nkuru uyu mubyeyi yari amaze kubatabwa muri yombi n'inzego z'umutekano ndetse n'igikorwa cyo gusukura aho yagiye asuka amazerano ki ndetse n'izi nkari kikaba cyari kigikomeje. Remi Ngabo Nziza, BTN TV mu karere ka Gasabo mu murenge wa Kinyinya mu kagari ka Kagugu. Iyi manuka yabaye mu mugoroba w'itariki 10 kwa 12/2023 ubwo ino modoka ya Daihatsu yari ifite plaque RAG 8821M yari turutse hazwi nko ku kibanza imanuka ku murenge wa Gisozi yerekeje ahazwi nka Beretwari ipakiye ibintu by'umuturage wari wimutse ariko utaje kumenyekana kayaje kubura feri ubwo yari irenze umurenge wa Gisozi ho gato igonga izindi modoka ebyiri zirangirika mu buryo budakabije ihita igonga ipoto. Uwari uri hejuru y'iyi modoka ku mizigo yari ipakiwe ahitagwa mu muhanda ahatakariza ubuzima. Uwari uri kumwe na shoferi imbere arakomereka mu buryo bukomeye ndetse na shoferi. Ni amakuru yaje gushimangirwa n'umuvugizi wa polisi mu mujyi wa Kigali CIP Sylvestre Twaje Amahoro aho yagize ati: ni impanuka yabaye mu ijoro ryakeye ahagana mu masaha 3 z'umugoroba. Impanuka rero yaje kugwamo umuntu umwe n'umuntu umwe baguyemo ni imodoka yo mu bwoko bwa Dina ubwo yari turutse hazwi nko ku kibanza ku Gisozi impanuka yerekeza ku murenge wa Gisozi. Igeze ku Gisozi rero igonga imodoka ebyiri hari mu ivatiri n'indi modoka ya Ravafo. Iyi modoka ikaba yari itwawe na utazi rubanda Valensi imodoka ifite plaque RAG 8821M. Bigaragara rero ko yakomeje imbere ita umuhanda igonga igiti umushoferi n'uwo bari bari kumwe imbere barakomereka bikabije ubu bari kwitabwaho mu bitaro bya CHUK naho mugenzi we wari iri inyuma akaba yitabye Imana. Ikigaragara rero impanuka yatewe no kutaringaniza umuvuduko nk'uko bigaragara ariko abenshi baravuga yuko yabuze feri nyirubwita akavuga ko yabuze feri ariko ababonye amakuru batubwiye yuko yamanutse ku muvuduko udasanzwe bituma ikorera iya mpanuka. Ikindi cyagaragaye ni uko yari ipakiye ibintu isa nk'aho yimuye ibintu by'umuturage kaza kuba iriya mpanuka yatwaye ubuzima bw'umuntu umwe. Ntabwo ari bwo bwa mbere polisi yihanangirije abatwara imizigo kudapakira abantu n'ibintu hejuru y'imizigo batwaye ariko ukabona umunsi ku wundi ibi byirengagizwa nkana. Ni naho umuvugizi wa polisi mu mujyi wa Kigali ahera yihanangiriza abatwara izi modoka z'imizigo muri aya magambo: kubihaniza ikindi cya kabiri byaraciwe ubwo naba barenze ku mabwiriza ariko ubona yuko ubuzima bwabo ntibuba buri mu kaga. Iyo ugiye hejuru y'imodoka ipakiye amakara hejuru ya metero ebyiri ubuzima bwawe buba buri mu kaga. Ibyo bintu rero ntabwo byemewe tunabonaraho gukangurira ababikora ko bakwiye kubyirinda kuko akenshi impanuka ibaye uri hejuru cyangwa wa wundi uri inyuma byanga bikunda arakomereka cyane bikamije cyangwa akaba yahaburira nk'ubuzima nk'uko byagenze. Utazi rubanda Valensi wari utwaye iyi modoka yakoze impanuka ndetse n'uwo yari atwaye imbere kugeza kuri ubu arimo kwitabwaho n'abaganga mu bitaro bya Kigali CHUK ari nako umuvugizi yaboneyeho gusaba abatwara ibinyabiziga kuringaniza umuvuduko no kwirinda kurenga ku mabwiriza y'ikoreshwa ry'umuhanda mu rwego rwo kwirinda impanuka za hato na hato zinahitana ubuzima bw'abatari bake.
BTN TV mu murenge wa Gisozi mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali, Ndindahiro Valence Papi.